Wowe Ariko reka nkubwire, ndagukunda. Ndagukunda njyewe. Nabonaga kiriya gikobwa kiri ku Iriya modoka nzayikugurira. Se chéri, wowe akabizu. Ndayiguhaye. Akabizu. Ya. Ndayiguha. Feka, feka. Umva, ngiye akabizu ntakunze ngewe. Yewe, uzajya Ariko reka nkubwire, kwirebera. Karori yansigayemo amafaranga 5000, nayamuhaye, ariko njyewe ntabwo mpawe. Ariko njyewe mfite ikibazo, chéri. Ariko muri chéri, njyewe njya nibaza ikibazo: kubera icyo turi mu kabari tutajya tuvuga nabi abakirisitu, ariko kubera iki iyo bari mu rusengero baduteranya n'Imana? Se wowe kutajya mu rusengero, ibyo bimenya gute by'abakiriya? Ariko reka nkubwire, njye nakubwiye ko njyewe nkunda kumva radiyo mu gitondo. Sinakubwiye ko? Ariko nandimo ndabyumva kuri radiyo. Ariko ubushyuhe mwene gashyoza, ngiye nabeshywa, nabeshya. Wowe wumva radiyo kwa kangahe se? Ya mafaranga wayamaze? Ya mafaranga wayamaze wowe? Amafaranga ari hehe yose? Amafaranga agenda. Ya mafaranga, yewe ndi Oya, akamubwire wese. Yewe, nyumva cyane. Ntabwo se bushyuhe, ugiye kunyica bushyuhe kandi uzanyica. Ibi bintu uri kwikora. Yewe, ugiye bushyuhe. Ukadutahe rero. Sendate, abantu bo kwa Bugi ko bakunda ni inyuma y'igipangu. Hariya niho bigeze se? Kandi noneho ntabwo bakigiye koza mu rugo, niko kwa Bugi. Kwa Bugi. Abo ni bande kandi? Ni hamwe ituriye. Bya bigabo byare bimwe dusize mu kabari. Uyu mugabo ngenda. Indwara irabihora. Uyu mugabo arasa na Trump. Nabwo nari ndarota, ndabyibagiwe. Yewe, Ni kwa uko Bugi. musigaye mumeze. Gusa muradushaka iki? Yewe, muhaguruke. Mugende, nta mafaranga mfite. Nta mafaranga kwawe. Iyo ibintu byose Nta mafaranga ndatera. dufite. Uyu sinatera. Amafaranga Uyu yawe. ni ndatera. Umusaza, mubahagurutse. Erega umva, muhaguruke. Ariko se mukundanira inyuma Inzoga yanjye, Ngaho, inzoga ngaho. yanjye, ntabwo ngiye, inzoga yanjye. Ntabwo. Ata n'ingofero. Yewe, Ze mutujyanye he? Mujye mu rugo, ababyeyi. Ndatera ngiye, umva nkubwire, ndatera, ntabwo. Wasanga ababyeyi muri inyuma y'inzu koko. Ariko se mujye munywa nyagera. Nareke ngo inzoga yanjye aze kunywa. Twagurishije ikimasa. Mujye mu rugo. Kandi ni wowe wanshuti ngo tugurishe ikimasa musa. Akanyana kasigaye konyine. None yose turayanywereye. Nabayeho nabi. Oya.